Naho bizahita birangirira abana. Agashibuka tayari. Ngo kandi wanze. Ngo mureke banze kumva, noneho nibareke nabo Njyewe bumve njyewe uko bimeze. Ariko uzi kugejemo njye haba si n'urubyiruko, abantu benshi barasambana. Abana no Abo nka kuriya batanze inkingo, bazafate igihe igitekerezo natanga, bazafate bafate nako Bahere ruhande. Bibe ku ngufu. Bahere ruhande. Baradutere. Abana. Fate. Karabaye hakuvugaga ngo bagufate babwira. Bimere nka ziriya nkingo za Rwanda bagufate, ni ikarita hano igaragaza uri kujya kuko benshi bari ku gahato se, kandi ari ubushake. Nero. None se ubu se ntabwo ako mana ntabwo agaciro kabo. Akazi none se reka nkubaze. Hanyuma se bagufate bagushyiremo Erega abantu benshi buriya bagushyiremo ishumi. Abantu benshi badakunda kureba ibintu bifite inyungu cyangwa se Abahe abantu ni bande? Benshi barahari. Urugero? Reka nkubaze, ko bavuze ingingo ni nziza, sibyo? Izi. Dufate urugero wenda back in days tukiri muri COVID, cyari icyorezo. Cyane. Si cyicaga abantu? Ndazi. Kuki bavanga ingingo ni nziza abantu baze kwiteza ku munota wa nyuma hari abantu bagifata? Imyumvire. Aha. None se ukeka ko hari n'abantu rero bafite imyumvire nk'iyo? Urugero. Niyo mpamvu. Uretse winyiba urugero ni gute? Ni gute like umuntu arakubwiye ati bimeze gutya na gutya, urukingo na gutya, ufunze urabyanze, undi ugize gute? Ingufu zirasataguye, wanze kugenda n'umurinda. None se nabafataga batambaye udupfukamunwa? Ndabizi ko byaba. Ese babaga bazi ko COVID ihari? Babaga babizi. Imyumvire yabo rero no gupinga. Négligence. Icyo ni icya Uwo muntu ufite negligence. Haravunika nde? Haravunika. No haravunika. Erega hari abantu batagira ibintu, kandi ikindi ugomba no kumenya cyo urumva ari leta niba ari inzego zishinzwe Zishinzwe iki? kureberera Kureberera abaturage. Ibyo rero wowe ushaka utabyumva, sibyo? Kubera iki ntabyumva? Mu nyungu zawe. Erega wowe reka nkubwire, ntabwo wowe uri aho ngaho, ntabwo wowe uba uri ku giti cyawe. Ibihugu muri Kurengera inyungu z'igihugu, mu kurengera wowe n'abandi No ushobora kuba kurengera n'abandi bose mpura. Mwahura Twahura. Hano nangaha, sibyo? Kumva nta kibazo ufite. Uretse ngenda njya Ese uri ku mani? Genda mu muhanda. Ngenda njya, ngenda Umuhanda ngenda niho navugaga. Sibyo? Yarega muri rwa rubyiruko ruri kwijiji. Nanjye Ugahura n'umwana w'umukobwa. Nanjye ushobora guhura n'umwana hariya nkabona yewe. Ehe. Ishuka. Cyangwa se Umukazi indwara mu mazi menshi, guseka wikipfuka mu mazi. Ese ntibishoboka? Kambanza. Ntibishoboka man. Oya, wikipfuka. Bishoboka se? Nanjye umuntu rero Umuntu. ntabwo kuba nicaye Ntabwo nanjye atari umuntu. Ntabwo kuba nicaye aha ngaha bivuze Uri umuntu nyine, nanjye ntabwo Rero niyo mpamvu se ngufate ngushyire mu njye kugutera urukingo rukongerera abasirikare mu mubiri. Ubundi kereka Wowe ubwawe niba wumva ufite kuraba wabikora ni wowe. Dore icya mbere, sibyo? Hari abantu bafashije. Ubujiji. Ntabwo babura, urumva, ntabwo babura. Gute? Bafite imyumvire, wumva. Uretse itonde, oroshya. Ni gute ugira ubujiji ku buzima bwawe? Ese ni gute ugira ubujiji ku buzima? Ah, ba. Kubera iki se udakunda ubuzima bwawe? None se barwarira bakarwara no mu rugo batajya kwa muganga? Kubera Imyumvire yabo gusa tu. Baratanze mituweli, batarayitanze? Itanze cyangwa batarayitanze, gusa ntabwo najya kwivuza. Bakanga kujya kwivuza. Ikindi ugomba hari abandi baba bafite indi myumvire noneho iri ku ruhande yo itandukanye n'iyo. Urugero, agatekereza akavuga ngo njyewe wenda tuvuge wenda ni mu myumvire ye, mu myizerere n'imyemerere, ntabwo najya urukingo. Kubera iki banga? Amahano ni ibyaha. Nagenda. Kandi ni umuntu.